Haleluya, ndabaramukije mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Reka dutangire dusenga. Mana nziza, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, uri uwera kandi uri mwiza. Ndagushimira ko waduhaye Yesu kugira ngo umwiringire atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ndagushimira ko waduhaye umugisha wo kumumenya. Ndagushimira ko waduhaye kumenya urukundo rwawe n'ubwiza bwawe. Izina ryawe mwami rihabwe icyubahiro. Rero ndakwakiriye ngo ngwino umfashe gusobanura amagambo ngiye kuvuga. Umugisha wawe n'icyubahiro cyawe n'urukundo rwawe bikomeze kubana nanjye. Sobanura aya magambo yawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Turi mu gihe cyo gusenga, turi mu gihe cyo gusaba Imana kuturengera, turi mu gihe cy'urukundo rw'Imana, turi mu gihe cyo gushaka Imana ngo tuyigire hafi, turi mu gihe cyo gushaka gutabarwa, turi mu gihe cyo gusaba. Ubushize twabonye Hezekiya asaba Imana kumurengera, aravuga ati Imana bariya bandi bose basengaga ibigirwamana, ariko mwami niwe byiringiro byanjye, ndengera. Uwiteka aramurengera kuri Senakeribu. Haleluya. Natwe dukeneye kurengerwa, natwe dukeneye kwegera Imana, natwe dukeneye kwiba hafi yacu, natwe dukeneye. Haleluya. Ariko ntabwo dushaka ikintu icyo ari cyo cyose cyadukoma kigatuma tutarengerwa, kigatuma ubwiza bw'Imana butabana natwe, kigatuma Imana itabana natwe. Haleluya. Nkuko haleluya, reka turebe inzitizi zimwe mu bintu byo kurengerwa. Tugiye gusoma muri Zakariya igice cya 3, turebe uyu mutambyi mukuru. Haleluya. Umutwe w'amagambo waho uravuga ngo Yosuwa umutambyi mukuru akizwa ibyaha bye. Haravuga ngo maze anyereka Yosuwa umutambyi mukuru ahagaze imbere ya marayika w'Uwiteka, na Satani ahagaze iburyo bwe ngo amurege. Uwiteka abwira Satani ati, Uwiteka guhane yewe Satani, niko ko Uwiteka watoranije Yeruzalemu aguhane. Mbese uwo si umushumi ukuwe mu muriro? Kandi Yosuwa yari yambaye imyenda y'ibizingo ahagaze imbere ya marayika. Marayika abwira abari bamuri imbere bati, nimumwambure iyo myenda y'ibizinga. Maze abwira Yosuwa ati, ngukuyeho gukiranirwa kwawe kandi ndakwambika imyambaro myiza cyane. Ndategeka nti, nimumwambike igitambaro cyiza mu mutwe. Nuko bamwambika igitambaro cyiza mu mutwe, bamwambika imyenda. Marayika w'Uwiteka yari ahagaze aho. Marayika w'Uwiteka ahamiriza Yosuwa cyane ati, Uwiteka Nyiringabo aravuze ati, nuko nugenda mu nzira zanjye kandi ukitondere ibyo nagutegetse, nawe uzacira inzu yanjye imanza n'ibikari byanjye uzabirinda. Nanjye nzagushyira mu byegera muri aba bahagaze hano. Haleluya. Nimwakire ijambo ry'Imana. Turimo gushaka kurengerwa, ariko ndavuze ngo inzitizi zimwe mu kurengerwa. Tubonye Yosuwa aje imbere y'Imana, aje gusenga, aje gutamba, aje gutanga ibitambo nk'uko bari, ariko Satani barahageze ati, Yosuwa uyu nguyu yambaye imyenda y'ibizinga. Wa wundi waregaga Yosuwa cyagiye aracyahari, aracyashaka kundeganya nawe. Tujye tubivanaho, sinzi ukuntu tujye tubyita, ariko turashaka kugira ngo niba wambaye ibizinga banza uciye bugufi. Hari ahantu ijambo ry'Imana rivuga muri Matayo no muri Mariko birimwo, no muri Bibiliya hafi henshi birahari, ngo nuza gutura ituro ryawe ukibuka ikosa, ukibuka uwo mwagiranye ikosa, rihasige ugenda ujye gutura, ubanze wikiranure. Ibihe nk'ibi rero byo gusenga, ibihe nk'ibi dushaka kurengerwa, ni n'ibihe twikiranura na bagenzi bacu. Ni bya bihe usanga mugenzi wawe uti mbabarira,
ni bya bihe ugarura ibyo wari waratwaye, ni bya bihe ushaka Imana wumva nta bizinga ufite. Yosuwa rero yagiye gutamba, ariko yagiye afite ibizinga, maze Satani atangiye kumurega. Uwiteka abwira marayika ati mwambure iyo myenda y'ibizinga. Yosuwa agira umugisha, bamwambura imyenda y'ibizinga, bamwambika igitambaro cyiza, bamwambura imyambaro myiza, maze ngo marayika w'Uwiteka aramuhamiriza. Haleluya! Uburyo waje imbere y'Imana, Uwiteka akwambura ibya kera, akwambura amagambo mabi, akwambura ibitari byiza, maze akakwambika gukiranuka, akakwambika ubuzima bushya, akakwambika amasezerano mashya. Joshua ahabwa isezerano ryo kuyikorera, ngo nawe uzahagararana nk'aba, nawe uzankurira. Haleluya! Unyumva, uwumva ijambo ry'Imana, nawe ufata akanya gatoya, bwira Imana uti nyambura imyambaro mishya, imyambaro mibi, nyambura irimo ibizinga, nyambura iyi myenda itari myiza. Haleluya! Njye ntekereza yuko imbere mu mwuka dufite ubukanzu bwiza bwera. Ariko nigeze kubona agakanzu kanjye keza kuko k'umweru, ariko wenda gusa nka siliva, umweru mwiza ariko ubengerana kubera kuba genda gusa nka siliva, ariko nanjye nakabonye kanduye. Ariko Imana ni nziza, nagiye kuva muri izo nzozi natangiye kubona hari umuntu ukoza, hari udukanzu twiza two gukiranuka Uwiteka duha. Ntiwemerere Satani ko twanduza. Ushobora kuba muri iyi si bakubwira bati ntabwo wambaye neza, ntuwe. Haleluya! Ariko mu buryo bwo mu mwuka ushobora kuba ari wowe wambaye neza. Haleluya! Wambaye agakanzu kadasanzwe, agakanzu kakubereye, agakanzu ko gukiranuka kawe, ntabwo nshaka ikintu cyakanduza. Haleluya! Reka mvuge aka gakuru k'ababwirizabutumwa bajya bavuga ngo umubwirizabutumwa ajya avuga ngo umusore yigeze kujya kurambagiza, yari umusore w'ibwami. Prince araza gushaka umugeni, amaze kumubona ngo amwambika agakanzu, aramubwira ati aka gakanzu ntuzakiyambure. Maze ngo ako gakanzu kari kabereye uwo mukobwa, yagenda abandi bakobwa bakakifuza batari ko watubabariye, natwe nibura tukakigera bati karakubereye, uri mwiza. Umukobwa akakabimba kuko yari yaramubwiye ati ntuzakiyambure na rimwe. Igihe kiragera, undi w'inshuti namwibwira ati nibura wambaye nkakegera turi mu nzu hano. Arakamuha arakigera ngo kari agakanzu gafite amabara meza, agakanzu kadoze neza, kadasa nk'utw'abandi bakobwa bawe. Bukeye umunsi umwe ngo yemera arakiyambura, akambika inshuti ye ngo yirebe. Atayiwe atereka njye kukereka anti hanze we, arakamwereka atayiwe atereka njye kukereka no kwa Yohana. Undi akamwirukanka inyuma amubwira mpa agakanzu kanjye, undi atoya ntabwo nabireka nakereka. Arakomeza arazerera, undi amwirukanka inyuma ati mpa agakanzu. Wa musore araza, yatwaye wambaye agakanzu. Satani ajya atuma twiyambura udukanzu twacu, ajya twambika ubundi bukanzu. Haleluya! Mu kurengerwa rero mureke turwane no ku mwenda yacu yo gukiranuka, turwane icyaha cyanditswe twese tumenyereye kiba muri Matayo 6:33 ngo dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ngo ibindi byose azabitwongeraho. Wikwemerera yuko akwambika ibizinga, wikwemera ko kwambura ikanzu yawe, wikwemera komeza wambaye gukiranuka kwawe. Haleluya! Shaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose azabikongera. Kurengerwa bizaza wambaye kwa gukiranuka. Haleluya! Mbese ubwo twambaye Matayo 6:33. Gukira indwara bizaza ariko wambaye icyo cyanditswe. Haleluya! Matayo 6:33. Haleluya! Haleluya! Kunesha bizaza, izina ryiza rizaza,
ariko tugume mu gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose bizajya biza nk'uko Bibiliya yavuze. Twibicurika ngo dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose bizaza. Yosuwa ngo bamwambika imyenda myiza, haleluya, ngo na marayika atangira kumuvugira ngo mwambika n'igitambaro cyiza mu mutwe, maze arongera asa neza, arongera amererwa neza, arongera haleluya, arongera yumva abaye umutambyi mwiza. Muri uko gusaba Imana kuturengera, muri uko gusaba Imana gutabarwa, ongera ujye muri Matayo 6:33, ushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi bizaza, ibindi bizaza. Ndashaka kubabwira ngo ufite Kristo nta kintu ajya abura, ufite Kristo ntajya abura amafaranga, ufite Kristo ntajya abura inshuti, ufite Kristo ntajya abura aho arara, ufite Kristo ntajya abura izina ryiza, ufite Kristo ntajya abura inshuti, ntajya abura umuryango. Ufite Kristo nta kintu ajya abura. Amen. Ufite Kristo nta kintu abura. Amen. Ufite Kristo ararengerwa, ufite Kristo ararwanirirwa, ufite Kristo, oh haleluya, yumva amajwi meza, ufite Kristo arakizwa, ufite Kristo abona bwa bubyutse mbwiriza, ufite Kristo abana nawe, ufite Kristo Rehoboti iramusanga, ufite Kristo ararengerwa, ufite Kristo nta kintu abura. Kristo agereranywa nk'isakoshi yuzuye ibintu byose, haleluya, yuzuye ibintu byose, yuzuye ubuzima bwiza, yuzuye amahoro, yuzuye ibyishimo, yuzuye haleluya, yuzuye. Mbese mbatuye uwo murongo wa Matayo 6:33. Muri Yesu hariyo byose, muri Yesu harimo kurengerwa, muri Yesu hariyo ubutsinzi, muri Yesu hariyo ibyishimo, muri Yesu hariyo amahoro, muri Yesu hariyo byose. Ngo banze ushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose bizaza. Wikwemerera yuko Satani akurega ikintu icyo ari cyo cyose. Ubwiza bw'Imana buzabana nawe, umugisha w'Imana uzabana nawe, kugirirwa neza n'imbabazi bizabana nawe, bizakomaho, niko Bibiliya ivuga. Umugisha w'Imana uzakomaho, nta nkota izacirwa kukurwanya izakunesha, nta rurimi ruzagurukira kukurwanya ruzagutsinda. Haleluya. Ibikurwanya byose bizatsindwa, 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 kuko ufite Yesu muri wowe. Haleluya. Kuko ufite ubwiza bw'Imana mu buzima bwawe, kuko Imana yaraje itura muri wowe. Haleluya. Kuko Uwiteka ari kumwe nawe, Uwiteka ubwo ari umwungeri wawe ntabwo uzakena, akuryamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, akujyana iruhande rw'amazi adasuma, asubiza intege mu bugingo bwawe, akuyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Naho wanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu ntuzatinye, azaba ari kumwe nawe. Inshyimba yawe n'inkoni yawe nibyo biguhumuriza, agutunganiriza ameza amaso y'abanzi bawe, agusiga amavuta mu mutwe, igikombe kigasesekara. Ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizakomaho iminsi yose ukiriho, nawe uzagume mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Nduburira amaso yanjye ku misozi, gutabarwa kwawe kwava he? Ni kuri wowe waremye ijuru n'isi. Ntuzakundira ibirenge byawe ko nazakundira ibirenge byawe ko biteguza. Ukurinda ntahunikira, dore urinda Isirayeli ntahunikira kandi ntasinzira. Uwiteka niwe murinzi wawe, Uwiteka niwe gicucu cy'iburyo bwawe, izuba ntirizakwica ku manywa cyangwa se ukwezi nijoro. Uwiteka azakurinda amajya n'amaza, uhereye none ukageza iteka ryose. Nta nkota n'imwe yaciye kukurwanya izakunesha, nta n'ururimi ruzahagurukira kukurwanya ruzagutsinda. Ngo ayo ni amasezerano y'abera. Ahari aho ngo umugore yakwibagirwa umwana we, ariko Uwiteka ntazakwibagirwa. Isezerano rindi rikomeye, ntawe umwiringiye ukorwa n'isoni. Ibera aho mvuze,
ibereye muri Matayo 6:36, ahasigaye amasezerano azaza akubaho. Nunyura mu muriro ntabwo uzacya. Haleluya. Nunyura mu mazi ntabwo azagutembana. Haleluya. Ntacyo uzaba ngo nzi ibyo nibwira kukugirira ni ibyiza si ibibi. Haleluya. Nzi ibyo nibwira ngo nzakumara ubukene bwawe bwose, nk'uko ubutunzi bw'ubwiza buri muri Kristo Yesu. Ubutunzi buri bwuzuye muri Kristo niho bwawe. Twebwe abakunda Imana, twebwe abayishaka. Haleluya. Mana urakoze kuri aya masezerano. Mana urakoze kutazatureka. Mana urakoze ko iyo umuntu yiyambuye ibizinga akaba muri Matayo 6:33, Mwama agendera mu masezerano yawe. Nta nkota yaciye kurwanya izamunesha, nta rurimi ruzakurikira kumurwanya ruzamutsinda. Ahari aho umugore yakabagirwa umwana, ariko twe ntuzatwibagirwa. Ntawe ukwiringiye ukorwa n'isoni. Uri umwungeri wanjye, ntabwo nzakena. Gutabarwa kwanjye n'ahandi ni kuri wowe. Mwami warakoze kuri ayo masezerano. Warakoze kutazadusiga. Warakoze ku byiza wadusezeranije. Warakoze Mwami ko tuzanyura mu mazi ntadutembane, twanyura mu muriro ntidushye. Warakoze Mwami. Warakoze kubw'amahoro wadusezeranije ko ababa muri wowe bazaba amahoro masa. Amahoro yawe adutembeho, ubwiza bwawe budutembeho. Mwami, mu kurengerwa kwacu ibyo amasezerano yose abe iriyo ku buzima bwacu, abe y'ukuri, aze abane natwe. Mwami urakoze, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ushimwe Mwami kubw'uyu munsi. Ushimwe Mwami w'abami kubumvise iri sengesho. Ushimwe Mwami ko hagiye kuba impinduka. Ushimwe ko twiyambuye imyambaro mibi tukaba twambaye mishya. Ushimwe Mwami ko twambaye Matayo 6:33. Amasezerano y'abera yose agiye kutubaho. Kugirwa neza n'imbabazi bigiye kutubaho. Ubwiza bwawe bugiye kutubaho. Izina ry'Uwiteka ni umunara ukomeye, abakiranutsi bawuhungiraho bagakomera. Mwami urakoze, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Mwami wadukoreye ibikomeye, natwe turanezerewe. Tugushimiye gutabarwa kuva ahera hawe, tugushimiye gutabarwa kuva iwawe Mwami. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ndagushimiye Mwami kubwaye nonaha, ndagushimiye kubw'uyu munsi, ndagushimiye kuko uri mwiza. Uhabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu.